kaze na none uyu munsi nonge koza hano shaka kubereka video yanjye y'ukuntu ushobora guteka umene ushobora ku kotsa chicken zawe arizo amababa hano dufite fite wings so wings zanjye hano mu isahani nazo geje zifite zirasukuye ziri cleaned so nukuvuga hano ngiye kubereka ibintu ndi bukoreshe so nukuvuga hano ufite chicken zanjye ndi bu baking muri oven so nabonye ko ari byo bintu byiza kenshi birihuta kandi ziraryoha kurusha kuziteka mu mavuta buryo urabizi burya no kurya amavuta menshi ntabwo ari byiza so ni byiza uyuze bakinze uzirya zihiye wumva zimeze neza wumva ziri test kuntu ntanoho ziba zihuriye na ziriya tuba tugura mu mantuze mu ma fast food cyangwa ma restaurant kenshi urabizi hari igihe uzirya ukumva wagira ngo ntabwo zihiye so secret ibanga ryacu rero ndi bukoreshe kuri izi chicken what I'm gonna do the manza nzishire kuri stove for 5 minutes chicken ndaje nzishire mu isafuriya nzitogotesheho iminota 5 yonyine noneho nindangiza kuzitogotesha ndahita nzishira ahantu zive mu amazi noneho nge kubereka muri ibirungo byose biri hano hari ibirungo ndi bukoreshe n'ibirungo ndi bukoreshe kenshi na kenshi nge nkunze guhita nkora isauce on side ushobora gufata wings yawe ukadipinga mukarya cyangwa most of times kenshi hari igihe mpita mfata iyo soup nkasigaho kuri wings so abenshi hari haba baking a chicken ugasanga bafite kuzi baking just like that uko nguko batazigize iki batazitogotesheje ho lobby ariko kenshi nasanze zitogotesheje ho gatoya ziragira hari ukuntu nyine uzirya ukumva ko zihiye ziri test ukuntu you know so ubwo rero ndi bukore mbere yo kushiramo ibirungo ngiye gufata izi chicken zishire mu isafuriya yanjye zitogotesheje yami noti tanu none turaza kugaruka hano mbere kibirungo turi gukoreshe muri ibi byose ndaza kubereka uburyo turi bukore uko turi busye zino afite kimwe cya kane cy'igitunguru kimwe cya kane cya green cya red pepper na kimwe cya kane cya yellow pepper nkagira urutomati rumwe uyu ufite hano n'umunyu afite basil leaves nkagira ikindi kirungo cya chicken hano noneho nkagira na garlic powder nkagira oil so no hagira iki kirungo nacyo bakita ni rim like rim leaves no hagira na anyo powder so gore ka tumanze tuzitogoteshe no hagira ni birungo hano nyine ni bya chicken ndaje manzi togoteshe noneho ibindi by'ibirungo ndaza kubabwira uko bimeze sawa murakoze gutogusaza ntuze zacu zacikeni adushiramo umunyu kugira ngo ujye gufatamo neza kuko nibaze ko iyo utekanye n'umunyu nibwo zifatamo nibwo ufatamo neza w'ungundi mo ndashiramo umunyu noneho duhite dufundikira turangije nukuvuga rero ya minota 5 yanjye irarangiye so nukuvuga rero nkuyemo za chicken nzishize ahantu kugira ngo zive mu amazi kugira ngo tuzishireho bya birungo noneho aya mazi ntago mfite kuyamena yose mfite gukuraho kimwe cya gatatu cy'igikombe noneho nkaza kuyasuka muri ya ntuze muri bya bintu nasiye ndi bukoreshe isupu y'intuze isupu yo gusiga ku chicken cyangwa yo gukoresha chicken uri murazirya so amazi yanjye maze kuyakuraho ndahita ayasigaye nyamena kuko ntago nyakeneye
none iyo turangije kuzivanga mu bya birungo nkuko nababwiye ya minota 15 nirangira ndahita nzishira kuri cya gisahani nababwira ngo reka dutegereze. Nyuma y'iminota 15 nzikura muri oven ngahita ntangira kuzisigaho amavuta ya olive oil makeya noneho nkahita nongera nkazisubiza muri oven. Mu bisanze iminota 30 kuri 45 chicken zawe ziba zihiye. Ibireye muri kureba hano ngiye gukora anshize ku mashiga ni ya sosi yanjye na ske hariya mu kamashine no kuvuga ni za pavuro z'umuhondo, pavuro z'umutuku, za nyanya, so no kuvuga rero ngiye gushiramo ya mazi nababwira. Kaze na none nongeye kugaruka hano mbereka chicken zanjye ukuntu zahiye neza muri oven ngira ngo murabona itandukaniro ryo kuba wazi karanga no kuzi bakinga biratandukanye rwose, so no kuvuga murare ukuntu zisa neza. Iyi ni ya soup yanjye, so hariho benshi bashobora kuvuga ngo ngiye gukora urashobora kubarabazirya bakadipingamo muri soup cyangwa ushobora gusigaho, so byavana nibyo ushaka. So muri umwanya ushobora gufata nkazisigaho nta kibazo, ushobora gufata ugasigaho isosi yawe kuri ntuze kuri chicken zawe cyangwa ukafata chicken ukadipingamo urya, so byavana nuko byifujije. So no kuvuga rero ngira ngo murareba ko ari ibintu bisa neza cyane. Hari amfite utu lemon ushobora guhita ufata akalemeni kawe ugahita ukagira ugashiraho, ariko iyi sosi iraryoshye cyane nkuko nayimekinze mwabibonye ibirungo nashizemo, so namwe rero muzayigira iki muzayikoreshe rwose iraryoshye. Ushize kuri chicken zawe hariya ushatse uhita wubura ugashiramo hono munsi, ariko uyu mwanya ushobora rwose kugira iki guhita uyirya nkuko tubireba hano. Ushobora guhita chicken yawe uyirya urangije kuyisiga cyangwa ukaba wayikozamo nka kwa kundi nababwira. So ubwo rero mwakoze cyane kudukurikira na video yacu, so nagira ngo mbere ku buryo ushobora kubakinga mu minota 30 chicken zawe zaba ari amaguru cyangwa yaba ari yungisi, ushobora kubikora muri ya buryo bwo kumanza kuziteka mu mazi iminota 5 iyo uzibakinze uzirya wumva koko ko nta kantu nyine kasike mu zihiye neza, ntabwo nyine ziba ziririre ngo uzitetse ngo zishye kwa gucya uteka, oya no kugira ngo none bidufashe turi kuzipekinga ngo zihute gushya kandi nibirungu shiramo byinjiramo neza apana kupfa kuzibekinga just like that utamanje kuzitogotesha iminota 5. So murakoze cyane, nishimiye ko mwakurikiranye ubwo mukoro, mugume mukore subscribe, mulikinge, musheringe n'abandi bamenye ukuntu bashobora kubakinga chicken zabo zikaryoha rwose. So murakoze cyane, naho ubutaha, bye bye.